ni muvuzi mpundu kandi muririmbe yagaragaje ubutabera bwe mu maso y'amahanga ni mucurangira uhora w'inanga kunanga no mu majwi y'indirimbo mu karumbeti no mu ijwi ry'impanda nimusingize umwami uhoraho yagaragaje ubutabera bwe mu maso Nyagasani ntazabasiga muri imfubyi azagaruka basange maze imitima yanyu inezerwe Nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani habwe ikuzo nyagasani muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se abwira abigishwa be ati hasigaye akanya gato ntimwongere kumbona ariko mukandi kanya mukambona nuko bamwe mu bigishwa be batangira kubwirana bati buriya se aratubwira iki ngo nakanya gato ntimumbone mukandi kanya mukambona kandi ngo ngiye kwa data baravuga bati ibyaka kanya gato bivuga iki ntituzi icyo ashaka kuvuga Yesu amenya ko bashaka kugira icyo bamubaza arababwira ati murabazanya ibyo mvuze nti mukanya gato ntimuzambona mukandi kanya mukazambona ndababwira ukuri koko mwe muzarira ndetse muganye ariko isi yo izishima mwe muzagira ishavu ariko ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo iyo ni ivanjiri ntagatifu uragasingizwa Kristo Yesu Kristo akuzwe iteka ryose Ni somo rya mbere twongeye kumva isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aho tugeze noneho ni ku nyigisho za Paulo mutagatifu ejo nibwo twumvise yigishiriza mu rukiko rwa Athene aho baba filozofe bari bakoraniye abenshi bakamutera utwatsi akahava mu byukuri ubutumwa bwe butakiriwe na benshi ariko na bake yakuyemo babaye nka wa musemburo ubari mukeya ugatuma ifu yose itutumba aho ngaho rero yarahavuye yerekeza ikorinti azahamara igihe ndetse azabona yabayoboke benshi ariko kubera ishyari no kubera shitani ihora irwanya ibikorwa by'Imana bazagenda bamuhinduka bagende bamuhinyura bamurwanya kuko tubona yuko
abanyakorinti ni bamwe mu bantu Paulo mutagatifu yandikiye amabaruwa abiri ni bakeya ni hake tubona amabaruwa abiri yandikiye kiliziya imwe y'ahantu hamwe amabaruwa abiri kandi manini akubiyemo byinshi ageze rero I Korinti yakomeje kwigisha ariko tukabona yuko mu kwigisha kwa Paulo aranakora afata umwanya agakoresha amaboko ye n'ubwenge bwe kugira ngo we ubwe yishakire ibimutunga atagiye kubera umutwaro abasanze ngo abari bo bamwishingira muri byose muko gukora kandi akorana n'abandi abo bahuye abasanze bakwiye kwizerwa ahangaha rero tukabona yuko kwigisha ijambo ry'Imana cyangwa se no kuba umukristo ubwabyo ntabwo bidutandukanye n'umurimo umurimo ugamije kunoza isingo ibe nziza umurimo ugamije kudutunga kandi no muri uwo murimo tukitagatifurizamo kandi muri uko kwigisha inkuru nziza no muri uko gukora bikajyana no kubana na bagenzi bacu uko bishoboka kose nyuma yuko Silas na Timote bamugezeho noneho igice kinini kimirimo yarakibahariye noneho yiyegurira wese ijambo ry'Imana nibyo atari yaraboneye umwanya arawubona yigisha benshi kandi arabemeza bahinduka ari benshi barabatizwa baba abakristo izi nyigisho z'intumwa nibindi bikorwa byazo dukomeza kubibonamo ko buri gihe tugomba guhanga amaso cyane cyane y'umutima wadutumye buri gihe intumwa igomba guhora izirikana uwayitumye ibyo mvuga si ibyanjye nibyo wantumye bityo nkabivuga uko yabintumye nkabikora uko abishaka kandi akaba ari we wenyine ndekera umusaruro naho bagiraga umusaruro muke ntago bacikaga intege ibi biratwereka yuko natwe tutagomba kwemera gucibwa intege n'icyo ari cyo cyose cyangwa uwo ari we wese tuziko isi iyo tuvuze isi tuba tuvuze abantu mu bwikunde bwabo mu kunangira umutima kwabo no kwirengagiza Imana tuziko isi idakunda Imana ahubwo irayirwanya kandi ikarwanya nabayo niba rero twiyemeje no kuba abakristo ubwabyo kwitege ko isi izaturwanya ntabwo izatworohera noneho nitujya no kwamamaza Imana kuba bahamya ba Kristo bizarushaho noneho kutugora ariko tuzi neza ko hamwe na Yesu Kristo muri Yesu Kristo turatsinda kakahava nabyo ni Paulo umutagatifu bitubwira muri Kristo turatsinda kakahava ari we ubwe tubikesheje Yesu yabwiye intumwa ze ati ntimuzahangayike mwibaza icyo muzavuga cyangwa icyo muzireguza icyo gihe njye ubwanjye nkoresheje roho wanjye na data nzabaha amagambo nta n'umwe uzashobora kuyahangara cyangwa ngo ayavuguruze Yesu amaze iminsi asezeranya intumwa ze ko atazazisiga zonyine ahubwo ko azaboherereza roho mutagatifu umuvugizi muri za nkiko muri rwa rubanza nk'umwavoka Imana itwoherereza udufasha akaturenganura igihe isi itwibasiye roho w'ukuri roho utwigisha uwo niwe dukomeza kubona avugira muri izi ntumwa azikoreramo akaziha imbaraga akaziha n'urumuri no mu ngorane zikomeye bagashobora gukomeza kumukomeraho no kumubera abahamya nta bwoba nta gutezuka kandi tubona yuko nk'ahanga twabonye ko Paulo yakomeje kwigisha abayahudi bamwamaganye abasigira n'umukungugu wabo nk'uko Yesu yabibabwiye intumwa ze aragenda yigira mu banyamahanga mu bapagani kandi barahinduka rwose harimo n'amazina azwi bagenda batubwira
ubwo rero natwe twihatire guhinduka igihe cyose twumvise inkuru nziza y'Imana igihe cyose twumvise ijwi ry'Imana mu mutima wacu igihe turyumvise rinyuze mu matwi yacu buri gihe ritume duhinduka riduhe gukura mu kwemera riduhe gutera intambwe mu bukristu nabandi batubonereho bifuze kugenza nkatwe bifuze kugendana natwe bifuze kubaho nkatwe hanyuma twese dufatanyije urunana dukomeze kwamamaza Yesu Kristo hose cyane cyane ko isi y'uyu munsi bigaragara yuko imukeneye kurushaho suko batamuzi ahubwo hari benshi bamuzi ariko batamwemera batamuyoboka abashoboye kwemera mbere rero turacyafite akazi kenshi nitwicare ngo dutuze akazi karacyahari nago kararangira mu ivanjiri twumvise Yesu ukomeza ukomeza diskuru ye yo gusezera ku ntumwa ze arenda gusubira kwa data arenda gusubira mu ijuru aho yaje ava aho yaturutse kandi intumwa ze ntago ziteguye gusigara zonyine ziracyashaka kumugumana hagati yazo amaze kuzuka byarabagoye kwemera ko ari we wazutse bamaze kubona ko ari we bamaze kubimenya bashatse kugumana nawe ariko we akababwira ati ngomba gusubira kwa data hanyuma nkazagaruka kubatwara muhumure sinzabasiga mwenyine sinzabasiga muri mfubye bibafitiye akamaro ko ngenda kugira ngo nzaboherereze roho mutagatifu ibyo yabivugaga ashaka kugaragaza yuko kubana na Yesu bigomba kuva ku kubana nawe ku buryo bufatika ahubwo bikagera ku kubana nawe mu kwemera tubifashijwe na roho mutagatifu iyo tubwira ati njyewe na data turumwe nzaboherereza roho wanjye na data ibyo data atunze byose n'ibyanjye azafataho abibahe kandi namwe nimwakiriwe roho mutagatifu azabagira umwe nanjye abagira umwe na data nicyo ngicyo ashaka kutubwira kubaho mu kwemera roho mutagatifu atubeshaho mu bumwe n'abagenzi bacu mu bumwe n'ubutatu butagatifu bityo rero natwe twihatire kunga ubwo bumwe ku buryo bugaragara tugaragaza ubumwe bw'Imana muri twebwe ako kanya gatoya Yesu yavugaga bakimubona ni igihe gito yarasigaje cyo kubana nabo mbere yuko asubira mu ijuru muri icyo gihe nasubira mu ijuru bazibwira yuko batandukanye nawe ariko bidatinze kuri Pentecosti azaboherereza roho mutagatifu roho mutagatifu uzabamara ubwoba akabibutsa ibyo Yesu yababwiye byose bagashira amanga bagakomeza bwa butumwa bwa Yesu Kristo babifashijwemo na roho mutagatifu Yesu akababwira ati ukugenda kwanjye kuzatuma isi yishima mwebwe muzashavura kubera yuko urukundo mwankundaga nanjye nabakundaga ntago ruzakomeza nkuko byari bimeze bizagomba guhinduka bikomeze mu bundi buryo isi abatabizi abatabisobanukiwe bo bazishima ariko igihe bazishima mwe murimo murira mwe mushavuye muzamenye yuko nyuma y'igihe gito ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo ibyo byishimo na nyiri ubutungane Papa Francisco akunda kubivuga cyane ibyishimo by'ivanjiri ibyishimo by'inkuru nziza ibyishimo byo kubana na Yesu ndagira ngo mukuzirikana aya masomo matagatifu dusoreze kukwibaza ibi bibazo ese koko ivanjiri ya Yesu Kristo idutera ibyishimo kumva ijambo ry'Imana bigutera ibyishimo ukumva wishimiye kuryumva ku buryo uhora wihatira kuryumva ukanarisubiramo mba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye usanga abantu benshi bafata initiative yo kohereza ijambo ry'Imana buri gihe ariko ugasanga hari abitotomba ngo ariko iryo jambo ry'Imana riba ribyigana ribyigana rimwe ntirihagije
ugasanga nyine hari abantu baba bafite ikibazo nyamara hakuzuraho inzenya zitanafashije zidafite aho zivana naho zigeza bakishima bagaseka ngo mwadusekeje nyamara ijambo ry'Imana ryaza rikagaruka ugasanga umuntu akambije agahanga niba rero twebwe turi abakristo koko niba tuyobowe na Roho Mutagatifu nidushimishwe no guhora twumva ijwi ry'Imana ijambo ryayo nidushimishwe no guhora turizirikana ese buri wese muri twebwe wiyita umukristo atunze bibiliya ujye ufata umwanya muri gahunda zawe z'umunsi ugafata ya bibiliya ukayisoma uti niki nyagasana ashaka kumbwira mu ijambo ry'uyu munsi ese ushimishwa no gusenga cyangwa igihe cyo gusenga kigeze ubuvuga uti aya amasaha arageze mu gihe abakunda gusenga ahubwo niyo indi gahunda imuvana mu isengesho igeze arababara cyane ati ibi ngibi nabyo biraje yego ni ngombwa gusenga bijyana no gukora bikajyana no kubana n'abandi uko bikwiye ariko rwose bavandimwe ijambo ry'Imana twongere turihe umwanya waryo kandi koko ridutere ibyishimo biburizamo ryashavu biburizamo kagahinda ko kumva yuko twabuze Yesu cyangwa ko kubona yuko isi itatworoheye itumereye nabi hanyuma ibi byishimo duterwa na Kristo duterwa n'ibyiza bye biburizemo izindi ngorane zose n'ibindi bibazo byose twaterwa nuko turi abakristo nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane Sani mana ya chu akira akiri bya chu byose akiri mitima ya chu twese tukuyoboke umugati na divayi biva mu byo waremye Bitume duhabwa umubiri n'amaraso y'umwana wawe Nyagasani mana yacu akira akiri byacu byose akiri Maya tu twese tuku no cyoke tugutu ibyiza byose waduhaye none bitume dukunda gukora ibyo ushaka umwana wa Nyagasani mana yacu akira akiri byacu byose akiri mitima yacu twese tukuyoboke imirimo yacu yose ni wowe yigenga nitugezi wawe tukure tukuramya umwana wawe nyagasani mana yacu akira akiri byacu byose Akiri mitima yacu twese tukuyoboke
bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose nyagasani niyakire igitambo muhereje yizenye isingizo n'ikuzo anagitugirira akamaro tukagirira imikiriza yose ntagatifu nyagasani amasengesho yacu nakugereho hamwe n'aya maturo y'igitambo tugutuye kugira ngo twebwe abakijijwe n'impuhwe zawe dukere guhabwa neza isakramentu ry'urukundo rwawe rwahebuje kubwa Kristo umwami wacu. Amen. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Imitima yanyu nihugukira iby'ijuru. Tuyerekeje kuri nyagasani. Dushimire nyagasani Imana yacu. Birakwiye kandi biratunganye. Nikoko birakwiye kandi biratunganye. Ni ngombwa kandi birimo agakiza kuko amamazana none mu bihe byose nyagasani. Ariko cyane cyane kugusingiza by'akarenga muri iki gihe turimo kuko Kristo ari we Pasika yacu yatanzweho igitambo. Ni wabana burumuri bakesha kugana ubugingo bw'iteka n'abayoboke bawe bose bakamukesha kugururirwa amarembo y'ingoma y'ijuru. Koko rero urupfu rwe rwatsinze urupfu rwacu maze zuka ryera ibinkomoko y'izuka ry'abantu bose. Nicyo gituma isi yose aho iva ikagera isabagira yasazwe n'ibyishimo bya Pasika n'abamarayika bose bo mu ijuru bakaririmba igisingizo cy'ikuzo ryawe bavuga ubudahwema bati Nyir'ubutagatifu ni nyagasani Mana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe muntu mu ijuru asingizwe mu izina rya nyagasani nahabwe muntu mu ijuru none rero dawe nyirimpuhwe zahebuje turagutakambira tugusaba ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu ngo wakire aya maturo y'isugi maze yahe umugisha. Tuyaguturiye mbere na mbere kiliziya yawe ntagatifu Gatolika tugusaba ngo uyisakazemo amahoro uyiragire uyibumbire mu bumwe kandi uyigenge aho iri hose. Tuyaguturiye dufatanyije n'umugaragu wawe Papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Antoni n'abagaragu bawe bose b'indahinyuka n'abandi bose bashinzwe ukwemera Gatolika gukomoka ku ntumwa. Nyagasani wibuke abayoboke bawe dusabira. Wibuke n'abateraniye hano bose usanzwe uzi ukwemera kwabo n'ubuyoboke bwabo. Tuba turi iki gitambo kigusingiza kandi nabo ubwabo barakigutuye bisabira basabira n'ababo bose ngo baho gucungurwa umukiro no gutunganirwa bizeye. Ni wowe bayobotse Mana ihoraho Mana y'ukuri Mana nyir'ubugingo. Twibumbiye hamwe twibuka kandi twubaha mbere na mbere umuhire Maria ubengerana ikuzo umubikira iteka nyina w'Imana Yesu Kristu umwami wacu. Twibuke kandi na Yosefu mutagatifu umugabo w'uwo mubikira n'intumwa zawe ntagatifu n'abawe bagupfiriye Petero na Paulo, Andrea n'abandi batagatifu bawe bose. Girira amasengesho yabo n'ibyiza bakoze maze ujye uhora udutabara kandi uturengera muri byose. Iri turo tuguhereje rero nyagasani twebwe abagaragu bawe hamwe n'umuryango wawe wose turagusaba ngo uryakirane ubwuzu maze ibihe turimo ubisakazemo amahoro yawe uturinde umuvumo w'iteka kandi wemere ko tubarirwa mu rugaga rw'intore zawe. Turagusabye Mana y'ishema iri turo ryarobanuwe mu yandi yose uriho umugisha uryakire urishime uritagatifuze rikunogere maze rihinduke ritubere umubiri n'amaraso by'umwana wawe ukunda cyane
Yesu Kristo umwami wacu araye ari budupfire yafashe umugati mu biganza bye bitagatifu yubura amaso areba hejuru akurangamiye wowe Imana se ushobora byose agushimira uvugira w'amagambo y'umugisha arawumanyura nuko wereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryaho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yaramaze kubigenza barangije kurya iyi nkongoro itagereranywa ayifata mu biganza bye bitagatifu nanone agushimira yivugiraho amagambo y'umugisha nuko ayihereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze munyweho mwese iyi ngiye koko n'inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora biburwibutso rwanjye Mucunguzi wacu singizwa ibiremwa byose nibirata izina ryawe nyagasani urupfu rwawe turamamaza none rero nyagasani twebwe abagaragu bawe hamwe n'imbaga yawe ntagatifu turibuka ibabara rihire ry'umwana wawe Yesu Kristo umwami wacu hamwe n'izuka rye yava mu bapfuye n'izamuka rye yatahanye kuzo mu ijuru kandi Imana y'ishema tubigize tugutura iki gitambo kivuye mu byiza waduhaye igitambo cy'isugi igitambo gitagatifu igitambo kitagira inenge umugati mutagatifu utanga ubugingo buhoraho n'inkongoro y'umukiro w'iteka ngerekezeho uruhanga rwawe ubireba n'impuhwe n'ubwuzu nuko ubyakire nk'uko wemeye kwakira amaturo y'umugaragu wawe abereye intungane n'igitambo cy'umukurambere wacu Aburahamu nicyo watuwe n'umusaserdoti wawe mukuru Melikisedeki igitambo gitagatifu ituro ritagira inenge turagusaba tukwinginga Mana ishobora byose wemere ko iki gitambo kigezwa n'umumarayika wawe mutagatifu kuri aritari yawe yo mu ijuru imbere y'uruhanga rwawe Mana y'ishema kugira ngo twese abasangiye aritari y'ingiye niduhabwe umubiri n'amaraso bitagatifu by'umwana wawe bize kudusenderezamo ingabire n'imigisha y'ijuru wibuke kandi nyagasani abayoboke bawe Isabel n'abana be Stanislas n'umufasha we Rivera Natasha, Martin, Alfred, Vitari, Sarto, Monica, Bernadetta, n'umuryango we, Anisette, Matthew, Ariama, n'abandi tudashoboye kuvuga amazina yabo ariko tuzirikana kandi dusabira muri aka kanya. Abo bose badutanze kukwitaba barangwa n'ikimenyetso cy'ukwemera bakaba baruhukiye mu mahoro. Abo ngabo nyagasani hamwe n'abandi bose baruhukiye muri Kristo turakwinginze ngo ugire impuhwe maze ubashyire ahantu h'uburuhukiro urumuri n'amahoro natwe kandi abayoboke bawe b'abanyabyaha bizeye impuhwe zawe zahebuje uraduhe kuzabana n'intumwa zawe ntagatifu n'abawe bagupfiriye Yohani Stefano Matiasi Barinaba n'abandi batagatifu bawe bose turakwinginze uzadushyire hamwe nabo utitaye ku gaciro k'ibyo twakoze ahubwo ukurikije impuhwe zawe usanzwe utugirira ku bwa Yesu Kristo umwami wacu
ari nawe nyine uremesha iteka ibi byiza byose nyagasani ukabitagatifuza ukabibeshaho ukabiha umugisha maze ukabitugabira dawe mani shobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amen nkuko twabibwirijwe n'umukiza kanabidutegeka kandi ubwo akabitwigisha dutinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none utubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho n'udutereyane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago amen nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo ubwami ubasha n'ikuzo ari bya nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo wewe wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe wiha amahoro kandi wibumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose amen nimugire iteka amahoro ya nyagasani nawe nimwifurizanye amahoro hirwa batumiwe ku meza ya nyagasani dore ntama w'Imana dore ukize ibyaha by'abantu nyagasani simureye kwa kwinjira mu mutima wanjye ari kuvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira Yeah.
aje kubana natwe waje kudutunga none n'umubiri wawe duha we Nyagasani, wowe mana yanjye nakwizigiye, nyongerera kugukunda nakukwizera, wemera ko wadukunze. Ko wadutunguje umwana wawe aratube hafi muri iki gihe turimo buri munsi turuje kuba wawe ndakwemera nyagasani wowe mana yanjye nakwizigiye nongerera kugukunda nakukwizera dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza mu ndunduro y'ibihe aleluya dusabe mani ishobora byose ugahora witeka wowe utuvugurura mu izuka rya Kristo kugira ngo tugeze mu bugingo bw'iteka utugwizemo imbuto zikomoka mu isakramentu rya pasika kandi usendereze mu mitima yacu imbaraga dukesha iryo funguro ry'agakiza ku bwa Kristo umwami wacu amen isengesho ryo gusaba ko Imana idukiza icyorezo cya coronavirus Imana ishobora byose mubyeyi w'impuhwe wowe ugaragariza urukundo rwawe ibiremwa byose gira impuhwe wumva amasengesho tugutuye dusabira abantu bose bamaze kugerwaho ingaruka n'icyorezo cya coronavirus mu bice bitandukanye by'isi tuje imbere yawe tugusaba kugira ngo dufashe guhagarika umuvuduko w'iki cyorezo kugira ngo kize abo bose bamaze kwandura wakire mu bwami bwawe abahitanywe nacyo kandi uhoze imiryango yabo turagusaba kandi kugira ngo hashobore kuboneka vuba umuti ukiza ubu burwayi kugira ngo abayobozi b'ibihugu n'abita ku buzima bw'abantu bashobore gufata ingamba ziboneye zirengera ubuzima bw'abantu tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen nimujyana amahoro ya Kristo dushimiye Imana Mubyeyi mwiza Maria mubyeyi w'Imana wowe mubyeyi twarazwe komeza udusabire komeza udusabire
udusabire, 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 kumana. Wowe mubyeyi turata, tube hafi, maze utwigishe kugira nkawe. Duhore iteka tunogeye Imana. Sugi turata tuwe hafi mazo twigishe kumera nkawe duhore iteka tunogeye Imana. Maria, mubyeyi w'Imana, wowe mubyeyi twarazwe, komeza udusabire, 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 komeza udusabire, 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 udusabire.